kuruwa ukatarini. Uyigeze kumuha ikiraka nasamushe ego wa mumama bitangona yamuhaye ngikiraka ngo azice gatarina abanje kumushimuta ngamushe eh ariko nange simana arangije araza anyinisha misiyo yemubwira ko bitakunda nese ubwo urumva tari wabikoze unafungura nese mure nayo ndapfuye hehehe harahiye twana emwe cyumba kimwe nyimvuye mikindi mugabo se kunyigira wadabusuza muri ubuzima kugeza rya sefra sinzize imana tukubona ko kuzaje dufashe basi tuzana cyo kurya basi wa ifindi kanifatira uyu jugwe bari ba madame wanje vuni nyinza mbafashe bahajire mukoi murawo murakome Eu era ni gace gace. Ita maganya komeye cyane. None se Asumani ntawura aho ngaho. Wapi nago bambwiye nge na maze byumweru bitatu ngiwe nkamubura. Ibwo bari bambwiye ngo bakwa mukuru wanje nyine I Kigali. Nyo mavu ngo amagaye. No no ndabigenza gute. Kuno bifite ibazo byinshi. Byarande. He? Byarande zona shaka ndamubuze. Wari ushaka nyiri hene no nasumane nawe waramubuze. Nasumane ndamubuze. Umunya ibazo wowe. Araza ubwo mari amanyite. Muri bakuru mwese nibibarewe nibo mwumva mukundanye muzakunda nese wewe nta kibazo turi mu buzima bubi uduhahiye rwose nta kibazo njyewe nanjye mugabo nari mukeneye yemeye kuba hano yagomeza akahaba nta kibazo umwana ariko nawe ntabwo uzagirya iby'ubuntu uzajya unyaranje rimwe na rimwe ajye gukora n'ibiraka ajye gukora n'ikiyede ari ikintu hari ahantu ibintu batanga ibiyede bajya gukora n'ikiyede mwasaze Tawi wajibini na wakumye kongo na gumbogu sokano hana. Yaka wajia wajiti. Wawo mga wako liki. Umbabari ze ibangu urimire. Urimire ushefi ngufuri. Uza jiri munu wesu ugea konji hivu. Uza kuiju. Umu wesu uza jikuwa ujibuwa kubata na puwe. Umbabari ze. Na puwe nini. Bazi kuna puwe. Kuhuna kuhiga mahonda nini. Kuya kwa jure, kusubonye umugore nje nshaka hiye. Kubonye umugore zajya kwaranja buri kintu cyose. Nje waretse nkibera kuko nshaka. Nawe wanyaranje. Sa waranje wo asiya ko. Wanyaranje aho da. Atari buri munsi uyiwe ni buri munsi. Ubunda ngaje ndushaka ikintu cyo kurya rero. Eh? Dushaka cyo kurya. Ya mafaranga ndafite. Nyirije ryo kuduhahira byivuze uno munsi cyorde nakanyama. Musha kurya kanyama se. Ikibazo se. Ako ya kucha cheke ubibiki ibanga. Umure ngibanga nzarinira. Eba no mu ndawo. Urasa je ubona ujubona gatanya kupepana no mwana. Tambe ngwa ko apfuye rwose. Waje je kudushaka cyo turi. Ikibazo se. Ewe rwose munsi nge nawe sha. Ewe nawe rwose. Imana yasubiza. Imana yasubiza. Ura nta uvuze ibintu bibayeho nagiye hano numva ibintu byose byandenze nkumva umutwe wanjye ugiye gushwanyagurika nibwo n'imana kimva mpura n'igikorwa kiri kurarika telefone yacu umutwe wanjye ndavuga se undi wafashe telefone nka yiwe nge ndayimucapuje ndirukanka banyura uko bari banyuze ngiye kubona mbona kaka kagaburo twa duturanye twarabanye kameze nka gasanzwe kanjye niko kari kamfashe kagiye kukumwica kabonye ari njye Imana rero igira ikintu igenzuye sanganyira kandi kaka Imana ni uko twabaho kose ibyiza bikadushaka n'icyo kurya nta mahirwe ariko agira umunwa wuzuye ngo ngo bakazabwira abantu ko nkiriho kandi bamenye ko nkiriho byaba ari bibi kuko bitewe n'ukuntu nkiriho buriya numvise ahari nta mugambo kandi yo kumwoza ndabona afite ibitego Ikibazo kiranzungurutse mana yanjye ikibazo kiranzungurutse
Romi we nifashe ku munwa nyirihe naranyibye aranzengereje n'uburyo nanze yaka yaje kundeba ndamwirukana none nyirihe ne yaranyibye muze n'umwana wanjye Suman use koko nsigaye mana yanjye ubusigaye nge nyine nyirihe ne nisunze ndamubuze umwana wanjye Suman ndamubuze ubuse sigaye mu cyekiciro abanzana bose babaye abajura ndagira ngo untabare muri iki kibazo mfite mana ngirira neza umanagura n'amarira Yaka bose muraho aho neza yaka komere cyane bose bose natwe turaho turaho muri iki cyaro rwose twaramenyeye bose bose kuce hangaha muri shyamba bimeze bitira cyaha yaka izi ni cyuya n'umunaniro yaka byanjye byo sinzi uko nabivuga ibibazo gusa cyagenze bite site na bose Katarina twaramubuze. Katarina mwaramubuze? Aramubuze ubu naje nakumushakisha. Ahubwo ngize Imana ndakubonye wenda na njamwizera uje umenya makuru. Ntazerere aho hose ipfo mu mwongo iyo ngiyo mbaza abasore duhura nabo cwe. Ndabona wabize icyo yakabize. Katarina mwaramubuze neza neza? Twaramubuze. Dore narindi mu rugo njyutse njya mu cyumba cye njya kumushakisha. Sanga na wari nzamutse mu byumba bya byabashiki banje ndababaza ati cwe ntago yaraye nda telefone wapi kugezana n'ubu ubu bari mu iperereza nyine za ribu za polisi nabo ntibaramubona ntago tuzi irengero ry'urwose ariko subwo yaba yarabuze gutuma niba ataravuye mu gipangu akaburira mu gipangu kose yaba yarashimuswarira Nanjye nibyo nkeka nani nzi ko wenda bya bindi byo akunda kugenda wenda kaza nk'umucyaro nani nzi ko musanga ina none nta mubuze hose ntago wabuze nta makuru y'uwo sinakubeje rwose muri iki cyaro nanjye maze nk'igihe ariko habe n'iryera sinaramukubita ijisho rwose kandi urabizi na yakanshuwa ngize ukuri ngewe ndaguha icyo ushaka pe simbuza ahantu gatarina yaba ari wambwira sibyo Bose ndakubwiye simeruka kumucayira igera rwose kandi urabizi bose rwose ubujyo twabanye neza ubu nabura kugwama kuri koko y'umuntu wawe none se nta nubwo muheruka kuvugana basi niki konze ko yajyaga guhigira uturaka ni kuva navi wawe rwose simeruka kumukubita ijisho bose ahubwo umuvandimwe yagiye kureba hano imbere twari dufitanye gahunda wihangane wenda ukomeze uperereze wenda hari igihe wazamugwa Sawubwo nawe misiyo nguhaye ni iyo ngiyo sibyo ugezeho mubonye uzambwire sibyo nahita nguhamagara iyo nzaguhemba pe kabisa rwose bose sawubwo mugire kwihangana sawu Agose ukunano na mukecuru ko kungana kuriya. Nge nyirihe ne ngakunano na mukecuru ngana kuriya se. Reba cyagiye kunyanga duhagarike mu nzira ngo amutwari umuceri wamuzanye ama kandi koko wari wabizanye ndo wari wabizanye se. Kora ko nanze gusakuza ngo mvuge ko wabizanye ndo wabizanye. Nyine wumva nkubwire se byo uri ya mukecuru. Hari umutipe afite bita Somani. Uri amutipe twakoranaga akazi.
uriya mukecuru nibwo kunini ko kumenya nabo urantabiyenze biriya rera bavuga ise ukunzi nyine weho tumaranye igihe kingana gite tuziranye si biri mu nko mu kwezi nese ukunzi urabona nakwiye ariko uriya mukecuru wowo nese ko yamuvuze Nene, kuvuga, urumva, nese n'ubwa mbere wakumva igikorwa cyo kurihisha. Winda we yararebwaga ati nimvuga ko nibwe ibi nibi. Kubera urari umukire buriya n'ibijyamo n'abayobozi arahita bimba. Urumva, arahita bingurira. Bundi niyo karita, we nicyo yashakaga. None wabizanye wabikusa rero. Uzi rya duka riri hano hirya? Ririya duka ngiye nishyura ku kwezi. Ndagenda bagaterura ikira kitu cyose bakandika ku kwezi ndisho nase ko ni nabwo bose ariko ndabwo abantu b'inama ni ikaritsi n'umwemo bari kongera ku mujura ngo ngende umujura nase ko bakubwira ngo ndo umujura niba kubwiraho nibura naba narigeze gufatirwa ariko siko abantu wenda ushoko bashaka kuduteranya wowe abantu ushoko bashaka kuduteranya ngo dushwane none se urabona sibyo iyi karitsi ugezemo vuba urumva abagore ba hano waha bafatanye umeze neza none se urumva batagirisha ato no shaka kujya nyibirunzanire ni mari ah agende bayombere hirya nishyari ahubwo reka mubwire ahantu tuye haba kavuye ubu abantu babasakuza bagira bate bumviriza nshaka ngiye kuzakwimura hano hano umwari mero ku nko kuri kafa mwana wanjye kugira ngo ntacyo tuzankora kandi Ya zakunda. Wabaye ukuba kuri kafata wowe gatari. Umugabo bari umugabo koko. Urero ninge mugabo muri rugo ngo mukuye kumfata uwo mugabo. Yari gundi ku mugabo nugwa. Swabudahira umugore kuva mu mugabo. Ndumana shimye kunza ni. Uwo mugomba kuza kunyaranja kwaje. Kafa igihe dubiye kumwabanza n'ije. Ndaza kukwanda kwanda. None sizi uzingwe zikeke muri kumuragura ntabwo murazishyurira mu buyi. Cyane yize ni. None nago ari ngiri kwikora kuko. Ntekizo cyaje kumuna gufataga neza. Magufasha ntutangiye kumvira kungura gakeke. Ari gaburiya gatari narukundo. Imana igende ihuza abantu uza abantu buriya. Buri Imana biri kuduhuzamo katwegeranya gutya. Mana nubundi njari kugira ibazo nkabona uraje. Ye. Burari kuri Imana biri kuduhuza burareza. Twanabyara na kanareza. Tukurikiza gwe. Ukiza kara kara tukabyara kazuba. Tuzamenyera kuri ibi cyake byawe nanabikujugunyo. Muzamenyere urumva? Muzamenyere. Tabona ngo ureke utangiye kwisubira ngo twabyara na kana. Asubira ibyuvuga. Urangije nyine uranguriye akona kugisha kujya aho ngo umenyere ngo abya sotoraguye ibyo hasi urasuzuguye njye ubwira abantu neza utugurire neza ibintu uno mukobwa wavuze ko wamukunze sibyo ntabwo reka mbasigane mu biganiro ntuzongere kumenyera njye ndi umugore w'umugabo umugore w'umugabo si muri kumwe singira ubu kudepana mu bintu byose reka mfate n'ifanto byawe ubura haze sha haze iyo muhaze nyine ubwo nyine urahaze no ndabana ko babasinze se ikaritsi tuyemo abasinze iki umva nkurusa nibeshi bagore barwana n'abagabo babo ngo ba yibaze kandi niba nge nshaka kuganira nawe biba ari byiza ko tuganira hano hatuje hatuje niyo mpamvu ngiye reka nkubwire uzi kintu ndibuze gukora nge uyu munsi mwemeye ko ndibuze gusohoka. Yo kusohokana. Ngenda gusohokana ewe. Ngenda gusohoka. Uzikuri umukire kurumva. Ngenda gusohoka. Uri umunyamafaranga. Ikintu cyose nyigure tuganirira ahantu hacecetse. Kumva nago tuganiriye neza kurusa kutu. Turajya muri yodi.
aho weho wumva ushaka eh umbwire niho ndi mukujyana ato tugeza amariyoti kuko uri umukire kuko urabona ntago tuganire neza ndurusa kutuye mu amaki aje gushaka amakire gaburiya buriya ntago buzima bagoroye wakwemera ko nabihindura se cyane rose ntabona urumva urabona ntago tuganiriye neza wenda aza kugusohokana ahantu hatuje tuganire noneho twumva nari nge nawe twiyumva sibyo mva nokuri ndumva bindenze urumva byagiriye gute se bika ndagukunda ndagukunda we nokuri agwaza namujerekane amavuta utamunda nokuri wabibonye uri amukecuru umwihorere uri ana ushaka kuduteranya uri amukecuru cyaje cyecuru cyarasa aranashaje cyasa hakundisha ngo nyiremere kibonago byakunda sawa wowe urumva ubwo noneho ngenda guhamagara kuri telefone mbwire kurangije kwitegura noneho dute tugenda tujye kwiganira urakoze shirini mugabanye nzamuta ayuramureza nzamuta n'umureke nta kintu nari mfite urane se burimbwa mwihoreye shari umunsi mwiza ego nawe nuko isingoherekeje rero nyaruko turi abantu baba ari gusakuza oya nta kibazo ubwo ni kuri telefone se sawa umusore n'umunyamafaranga koko kabisa mane mafaranga ni kujya njya neza nimaze kurya se mufari muhaze amafanta ibintu bya mandaza makekiki mumaze gupolisa hari ikindi se hari ikindi mwanshinje akoze rwose nagushinje wowe vuba wowe arana kimwa kwibira twinjiye ujye kumpasa pasi kuga huni sekarekarekare akakanya akakanya ni sekarekarekare nago byashoboka eh nago byashoboka rwose nago byashoboka na urihuse ndihuse sinago maze kurya nase ari amandazi wari ukumiragura wari utwo nari kwikora ku kofi nge nina wewe wakwihangana wenda ariko mbe mbitekerezaho nibikundanye nzakubwira uzambwira ibyo muzanye umaze kugotomera fanta waruheruka kunywa kuri fanta ntabwo mwagotomeraga amazi yo kuri robine nanunyweye kuri ka fanta amandazi araje muramiraguye none ngo uzabitekereza ushambo mabaye gute rwose twagushimiye wakoze ariko rwose ihangane none ahangane ntabwo kunshimira si wazi ukanshimira uri kubigaragaza hariya mu buri ukanshimira mu buri Ikigeye naguhereye nkubwira ngo ntabwo byashoboka ntabwo wumva njye wamereye se wampaye rya wagerageza ko ntabwo byashoboka rwose sinzi impamvu utari mu kubyumva kanze nkwerekere gusa uri kureba ibintu nkoreye mugiye kwiteza inzara hano nta kazi ugira uriya nta kazi agira ni ukwirirwa ari gushakisha aho yiba hano akamwicisha inzara iminsi ibiri nimutisubiraho ngo mumpangire nanjye mu gitanda ndabereka ko ndi umuntu w'umugabo yaka bigenze bite bagaruka rwose uyu muntu yari ndi kumubwira mumaze kurya munyweye fantano muri amandazi muri keke nimubwira ngo mpangire ngo twango mwashimye ngo duhaze kujya ntabwo yakwihangana niba mubwiye ngo nabaretse mbese aya mandazi mu miragu hano ntabwo ari njye wari kwikora kuko wajibaje ndumuhe akatuzungira namubwiye ngo ntabwo byashoboka nabanze yitonde nzabanze ndi nusubu wowe wabimuhaye wanjye kandi inzara ukuntu yari kubabaga hano none umaze kurya ihangane nyine bibanze bijya no mu nda ntabwo birajya mu nda kandi bura ni mbicishe urihuse wagira ngo muri iminsi harufite n'ikibazo bura nandi kugira ngo musamure nari nge kubahahira inyama urumva nge kubahahira kawunga no kubita mwinza gafuka k'umuceri urumva mugatangira mukajya murya neza nkagura n'isukari
ukajya mutekera n'uyu mwana igiko none mwigize abantu badanje mwigize igufu rega niyo mpavu ntari gusubira mu kazi nicyo kibazo cyambayeho cyo kiri gutuma ntasubira mu kazi ahago nyine nasize abakozi nta kibazo gihari wa mugabo n'ukuri ndahangayitse ntago nzahana herereye ahago nyine twatangiye amaperereza ubu nari bibirimo nyine kuko nge ntago nagize ariko na n'ubu ndashaka kujya mu cyaro ndebe ko nge mbaririza abantu yabaga nyine nimba wenda ariho yaba yaragiye nta bane wumve ngo nataye umutwe nyine yakundeba nta kibazo wagira nyine wabanza ubambaza ndene ukabona kuza kundeba ko nshaka kujya mu cyaro Sato, turasubiye. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Karibu. Sante. Mtumwa.